reka tugaruke mu kiganiro cyacu bwana Valentin Akayezu Muhumuza, aho nyine urimo kudutekerereza ibyerekeranye n'umutungo bwite urimo ubutaka, uburyo byagiye ushyirwa mu mbese ucungwa umutungo ugakoreshwa imikoreshereze n'imicungire y'uwo mutungo uko yagiye ibaho mu mateka kuva za 1994. Wadutekerezaga mu kanya ibyerekeranye umutungo bwite, ukuntu Arusha yari yarawuhaye intebe niko umuntu yavuga bose, itegeko rya Arusha riwubashye ndetse n'andi mategeko, ariko kubishyira mu bikorwa bitashobotse. Watubwira guti hari ubushake bw'abanyapolitiki bwabuze. Aho niho wari ugeze, ubwo uraza kudusobanurira neza uduha n'ingero uburyo ubwo bushake butigeze bubaho. Ijambo ni ryawe bwana Valentin Akayezu Muhumuza. Rakoze bwana Simpunga. Nibyo twahoze tuvuga ko ubushake bw'abanyepolitiki bwabuze, bigaragazwa n'ikibazo n'uko abantu bazaga bakihesha ubutaka bw'abandi, abandi bakihesha ubutaka bwa leta, donc ubw'amategeko atemera ko n'abantu bagomba gufata uko biboneye. Abantu abajenerali baraje biha ibikingi bitabaho amahegitare n'amahegitare iriya mu Mutara muri parike Akagera n'ahandi. Ahandi abaturage bakimurwa ku ngufu bakirukanwa. Byabaye ibibazo bikomeye cyane, kuko muranibuka neza hari igihe ibintu byose biba bifite inyungu za politike zibyinshi inyuma, nubwo biza byitwa ko ari icyemezo cyo kurengera abantu. Muribuka hari komisiyo ikuriwe yigeze gushyirwaho, icyo gihe yari ikuriwe na General Fred Bingira, ngo ishinzwe kureba isaranganya ry'ubutaka hariya mu Mutara, kuko hari abantu batari bafite ubutaka. Noneho haza gushyirwaho iyo komisiyo, bagenda bafata ku butaka bwari abasirikare, ugasanga hari ikibazo cy'abaturage batari bafite ubutaka. Noneho higwa ngo uburyo bashobora guhabwa ubutaka ku masambu abasirikare bari barafashe. Si amasambu, ni ibikingi ni ibikingi bari barihaye. Iyo komisiyo yari ikuriwe na General Fred Bingira, ariko icyo kibazo cyabaye hamaze igihe gito General Kayumba Nyamwasa afunze. Ubwo ukabona ko ikintu cyari kigenderewe ni Nyamwasa ariko noneho bihita muri icyo kintu cyo kubonera abaturage aho batuye, ariko la personne visée yari Kayumba Nyamwasa imitungo yari afite hariya n'iki. Ni muri urwo rwego uvuga ko hari ibintu byakorwaga. Urabona hari nk'igihe Perezida Kagame yigeze gufata, niba ari we niba ari Bizimungu sinibuka uwo ari we, ariko numva ari Kagame yari akiri visi perezida ariwe wabigiyemo, babwira abantu, bategeka abantu, sita abasirikare, twe dufite imiryango, inshuti, abavandimwe bari barabuze aho baba, abantu benshi imitungo yabo yarafashwe n'abasirikare, yarinjiwemo n'abasirikare, bamwe basiga ubuzima, abandi barokorwa n'Imana n'iki. Noneho haza rero kubaho iryo tegeko rya visi perezida Kagame, kuko yari na minisitiri w'ingabo, tegeka abantu kuva mu bintu byabo. Afata disikuru avuga yuko atari n'ishema kubona umuntu yagenda akaryama mu mutungo atubatse, ataruhiye, akaryama agasinzira, kuko byari bivuye kuri we. Abantu imitungo batangira kuyivamo gutyo,
n'iki, ariko abantu bahasize ubuzima ari benshi. Ariko ntabwo byagombaga kujya biva mu mabwiriza ameze gutyo, cyangwa ngo hashyirweho za komisiyo runaka. Amategeko y'u Rwanda ubwayo yari afite desolisiyo, amategeko yari afite desolisiyo kandi zigaragara rwose. Iyo haba volonté politique ifatika, ibyo bibazo nta nubwo byari kwirirwa biba. Ni ibibazo byari byizwe mu buryo amategeko ya Arusha yabisobanuye, ku buryo nta munyarwanda uzagaruka mu gihugu ngo agire ikibazo cy'ubutaka. Amasezerano ya Arusha yari yabisobanuye neza. Ako kajagari, ibyo bintu by'amabwiriza adasobanutse kuko yavuzwe n'umuntu ufite ubushobozi, ntabwo byari kugira ngo gishobora kuba cyaranatewe cyane cyane n'abo bo mu nzego zikomeye, aho gatsiko k'abantu bari bakomeye bafashe byose bakabyigwizaho. Urumva ko abari basigaye, hari hasigaye ubusa bwo kubagabanya. Ngira ngo ibyo nabyo bishobora kuba byarabiteye. Urumva nyine ahantu hose hari ubutaka bwiza, bafite imbaraga bose baragiye barahiherereza, bose barahiha. Ahasigaye nyine ubwo abari basigaye abaturage nabo bakavuga, uje wese nyine agakoresha icyo gitinyiro ko ari impunzi igarutse itashye, icyo gitinyiro akajya ku musozi akagenda akavuga ngo hano hari iwacu, n'hariya hari iwacu, n'hariya hari iwacu. Bagafata nyine abaturage bari aho ku misozi, nta kundi kwari ukumirwa, bagaceceka nyine, bagatanga ibintu by'abandi. Kuko igikomeye uvuze ari kuti amategeko ubundi yari ariho, nuko banze kuyashyira mu bikorwa. Banze kuyashyira mu bikorwa. Amategeko yari yanditse, amasezerano ya Arusha yahaga leta obligation yo gutuza abantu bari baje badafite ubutaka, kandi ntabwo bari kubura aho babatuza, ntabwo hari kubura. Ntabwo muri 1994 noneho dukuyeho ko hari umubare munini w'abantu bari bamaze kwicwa, bamaze gupfa, ntabwo leta yari ifite ikibazo cyo gutuza. Uyu munsi abanyarwanda bari mu Rwanda, uko statistique ivuga, ni 12,000,000. Abanyarwanda bariyongereye ku buryo bukomeye cyane. Ntabwo rero umubare w'abantu bari mu gihugu, cyane cyane umubare w'impunzi bavuga ko zigera ku 500,000, ntabwo ari byo byari kunanira leta kuzituza, ntabwo byari kunanirana. Donc ni ya volonté navugaga itari ihari, bwa bushake bwa politike butari buhari, kuko amasezerano ya Arusha yo ubwayo ibintu byose yarabikemuraga abigaragaza. Icyari gisigaye kwari ugushyiraho amategeko gusa ya execution, kugira ngo ibi bizakorwa gutya, bizakorwa gutya, akaza amategeko ayunganira. Ibyo ni ibintu byari byoroshye, inzego zari zashyizweho, parlement yari ihari, inteko ishinga amategeko yari ihari. Donc ibikenewe byose kugira ngo amategeko abinonosora neza ajyeho byari bihari. Ariko kuva 1994 FPR ifashe ubutegetsi kugera muri 2003 habaho iyo crise sociale. Ni crise sociale mu bijyanye n'uburenganzira ku butaka. Itewe n'iki? Itewe n'uko ubutegetsi budashaka gushyira mu bikorwa iby'amategeko avuga. Nuko byari bimeze. Mu 2003 rero itegeko nshinga riratowe. Iryo tegeko nshinga ryatowe mu 2003, ingingo ya 29 n'ingingo ya 30 zari zanditse neza, riza rivuga ngo buri muntu wese afite uburenganzira ku mutungo bwite. Iyo ni ingingo ya 29 y'itegeko nshinga ryo mu 2003. Buri muntu wese afite uburenganzira ku mutungo bwite, waba uwe ku giti cye cyangwa uwafatanije n'abandi. Umutungo bwite w'umuntu ku giti cye cyangwa wasangiye n'abandi ntuvogerwa, ntushobora guhungabanywa keretse ku mpamvu z'inyungu rusange, mu bihe no mu buryo buteganywa n'amategeko, kandi habanje gutangwa indishyi ikwiye. Iryo ni itegeko ryo mu 2003, itegeko nshinga ryo mu 2000 rirekipera ya esprit y'itegeko nshinga ryo mu 1991.
ingingo ya 30 y'iryo tegeko nshinga ryo muri 2003 ikavuga ngo umutungo bwite w'ubutaka, noneho specificoma ku butaka, yego, umutungo bwite w'ubutaka n'ubundi burenganzira ku butaka bitangwa na leta. Ako ni agashya kari kaje busobanure. Itegeko rigena uburyo bwo kubutanga, kubuhererekanya no kubukoresha. Iri tegeko nshinga ryo mu 2003 ryazanye ikintu gishyashya mu mategeko y'u Rwanda. Iki twavuze ngo umutungo bwite w'ubutaka n'ubundi burenganzira ku butaka bitangwa na leta. Gutangwa na leta, itegeko ryagiyeho mu itegeko ngenga rirebana n'imicungire y'ubutaka ryagiyeho mu 2005 riza kubisobanura neza. Leta niyo yahindutse nyir'ubutaka bwose. Reka ne kuvuga gutyo ngo leta. Iryo tegeko ngenga ari ryo mu 2005 ryaje gusimbuzwa itegeko ryo mu 2013 rivuga ko umutungo w'ubutaka ni umurage rusange w'imbaga y'Abanyarwanda, abasekuru, abariho ubu n'abazavuka. Niko itegeko nshinga ryo mu 2003 n'itegeko ngenga ryo mu 2005 ryasimbuwe n'itegeko ryo mu 2013 rigenga imicungire n'imikoreshereze y'ubutaka. Rivuga ibyo bivuze iki? Bivuze ko umutungo w'ubutaka, ubundi urabona uko tubimenyereye, umuntu yagiraga ubutaka, donc muri mentalite, mu myumvire ye, mu mitekerereze ye, kandi ni nako byari biri, kwari ukuri, akumva ko umutungo ari uwe. byitwaga gakondo. Ni gakondo. Nta bimubazaho, nta umubazaho uburenganzira, nta umubaza ngo kora iki ku mutungo we. Simbizi, ntago mbizi, ntago nari mukuru wenda wamfasha. Sinzi niba mbere umutungo w'ubutaka warasorerwaga. Ntabwo wasorerwaga cyane cyane ko uwo mutungo nta nyungu z'ikirenga umuntu yawuvanagamo, n'inyungu z'ubutaka ntabwo zasoreshwaga. Ibyo ndabivuga kubera ko mbizi nabibayemo, kubera ko iwacu bambyara twari dufite ubutaka bunini, imisozi, ariko nta na rimwe twigeze tubusorera, nta na rimwe nigeze numva ibivuyemo twabisoreye. Kandi u Rwanda rubyirukiyemo rusaziramo. Uvuze ikintu kigaragaje byinshi. Ubundi iwacu umutungo wabaga ari uwa data, akagenda awutugabanyamo umurage abana yabyaye. Aho ubonyeho umurage nawe w'umwana habaga hawe, iso nta bundi burenganzira yabaga kibufiteho, bwabaga bubaye ubutaka bwawe wicungiraho. Abana uzabyara nibo bonyine nawe bashobora guhaho. Ibyo rero ni gakondo nyarwanda, niko yari imeze. FPR aho ihagereye nibyo isobanuye neza, nibwo mu itegeko rya 2003 yagiye yambura ubutaka ba nyirabwo, ni ukuvuga abaturage, ibujyana mu maboko ya leta kugira ngo babukoreshe uko bashaka ntawe ubibabaza. Ubwo rero urumva ko ya mategeko nubwo yari akiriho nk'uko bivuga, bari bayasheshe urebye, kandi ariho bakayashyira mu mpapuro gusa kugira ngo amahanga abone ko ayo mategeko ari mu mpapuro, ariko ubundi yarasheshwe adakurikizwa. Urakoze kubidusobanurira neza aho ngaho, ngira ngo birumvikanye. Wenda kugira ngo nange ka precision gatoya, itegeko nshinga ryo mu 2003 ryaje risimbura itegeko shingiro rya Repubulika y'u Rwanda ryo mu 1995, rimwe
rigizwe n'ibintu bine twavuze. yego Kuvuga ko itegeko nshinga rigiyeho ritowe n'abanyarwanda muri referandumu mu 2003 ntago bya bindi byose ntago byari bigikurikizwa, byari bihagarariye hariya fonction yabyo yari irangiye. Donc ni ukuvuga ko ubu harebwaga itegeko rishyashya ritowe, itegeko nshinga rishyashya ritowe mu 2003 niryo ryari ririmo gukurikizwa. Rizana rero iki kintu twise ngo leta niyo itanga uburenganzira ku butaka. Leta niyo ihindutse. utaragera kure ariko mfite akabazo ngira ngo nkubaze udusobanurire nkawe w'umunyamategeko uzi uburyo amategeko nshinga akorwa, uburyo yubahirizwa. Iyo habayemo izo article ebyiri, iya mbere ndibaza ko wayivuze ya 29 hari niba nibuka neza, ivuga ko umutungo w'umuntu ari ntavogerwa. Iya kabiri kaza ivuga iti ubutaka bwo bubaye ubwa leta. Ubwo se ubwo butaka buba bukiri ntavogerwa ku muntu ubufite, cyangwa iyo article ya 30 ije nyuma iba ivuguruzanya n'iyibanziriza? Ibyo rero bikaba mu mategeko, mu rwego rw'amategeko, uburyo mubivuga n'uburyo mubikemura iyo mu itegeko nshinga hari ingingo ebyiri zivuguruzanya. Ngira ngo hari uburyo izo manza zicibwa z'izo ngingo zivuguruzanya, ndumva hari urukiko rubigenga. Ese mu Rwanda icyo kintu ntabwo cyatekerejweho? Nta muntu urabiregera, kuko ibi ni ibirebana nyine n'itegeko nshinga. Ni ukuvuga ko wabona ko biteye urujijo ni ukuregera urukiko rw'ikirenga, nirwo rufite ubwo bubasha. Kera habagaho kuri constitutionnel ariko nta ikibaho ubwo bubasha, ubu bufitwe n'urukiko rw'ikirenga, ariko kugeza uyu munsi nta urabiregera. Birumvikana ko jewe mbona ukurikije uko ubivuga ukareba ingingo ya 29 ishimangira ko umutungo w'umuntu ari ntavogerwa, none ingingo ya 30 ikaza ivuga ngo leta niyo itanga uburenganzira ku butaka. Ubundi uko zanditse mu itegeko nshinga nyine urabona ko biteye urujijo, harimo urujijo, kuko hamwe principe iraza ishimangira uburenganzira ndakuka bw'umuntu ku mutungo we, ingingo ya 29 ikaza ikavuga ngo nibigera ku burenganzira ku butaka ngo leta niyo itanga uburenganzira bw'uko ubwo butaka. Kuvuguruzanya ari ingingo ebyiri zivuguruzanya. Navuga ko hano itegeko nshinga ryagombye gusobanura, kwandika ziravuguruzanya, byose ubisomye gutya ziravuguruzanya. Itegeko nshinga hano ryagombye kwandikwa mu buryo busobanutse, rikabisobanura ubwo burenganzira igihe bugabanywa. Uburenganzira bwite leta ijemo kubitangira uburenganzira ku mutungo wabaye bwite kandi ntahungabanywa, leta ije noneho gutangamo uburenganzira. Kubera iki? Itegeko nshinga ryagombye kuba ribisobanura mu buryo buhagije, ariko ntibyakozwe, ntabwo byakozwe. Hano ni ikibazo umuntu ashobora kugira, akaba yakijyana no mu rukiko rw'ikirenga kugira ngo urukiko rw'ikirenga rubisobanure, rw'interprete ibi bintu, rubigaragaza. Ko byo ni ikibazo, nta nubwo ari nawe wa mbere ubyibajije. Numvise abantu benshi babyibazaho muri urwo rwego. Ariko nyine ide ni iyihe? Ni uko ubutaka, uburenganzira ku butaka, cyane cyane umutungo w'ubutaka, byarahindutse. Navuga yuko imyumvire, doctrine ku micungire, kuri gestion y'ubutaka yarahindutse. Noneho byitwa ngo ni umutungo w'imbaga y'abanyarwanda bose, abatakiriho, abariho n'abazavuka. Bivuze ngo ntago nshobora guhagarara jewe ku maguru yanjye abiri ngo justifie ngo ubutaka bwanjye ntibukorwa,
kuko biroroshye gusa leta igahita ize kubwira ngo ariko ni ubw'abanyarwanda bose, kandi niba bukenewe gukoreshwa mu nyungu rusange nta kujurira, turaguha indishyi uvemo ugende, kuko ni ubutaka umunyarwanda wese afiteho uburenganzira. Niyo ngiyo niyo mentalite irimo, ariko nyine bamwe basomera entre parenthèse bashobora gusobanuramo ibintu byinshi, bishobora kuvamo ibisobanuro byinshi cyane, impamvu zabyo, les agenda caché, kandi bigenda bigaragara mu buryo butandukanye. Nta rero habera ikibazo gikomeye cyane, ari nabyo bibazo abanyarwanda barimo guhura nabyo. Ariko kugira ngo ntarabigeraho cyane, twibuke ko iri tegeko ryatowe mu 2003, itegeko nshinga mu 2003, mu 2004 gacaca ziratangira, inkiko gacaca zitangira. Hari habaye amagerageza mu 2002, ndumva ari mu 2002 habaho amagerageza bareba uko bimeze. Noneho mu 2004 nyirizina nibwo byatangiye. Muri bya bibazo, nk'uko navuze yuko ubutaka bw'abanyarwanda ni ubutaka bw'amakimbirane, udashobora gutandukanya ikibazo cy'amoko mu Rwanda ngo ugitandukanye n'ikibazo cy'ubutaka, birasobekeranye, biri hamwe. Gacaca ziratangiye. Icyagaragaye muri gacaca ntawahakana, harimo abantu bitabiriye ubwicanyi, bitabira jenoside, bayigiramo uruhare. Ariko nta nuhakana ko harimo abandi bantu bagiye bagerekwaho jenoside kugira ngo imitungo yabo ifatirwe, kugira ngo imitungo yabo yigarurirwe. Abantu bambuye imitungo yabo bagerekwaho za jenoside. Ayo n'andi mateka rwose nayo ahari, abanyarwanda babitse, igihe nikigera bazabona umwanya wo kuganiraho neza. Bihura no muri gacaca twarabibonye, abantu bakagerekwaho ibyaha bikomeye, imitungo yabo igahita ifatirwa, ikagurishwa kugira ngo ivemo indishyi z'akababaro n'ibindi n'ibindi. Ibyo byose byahuranye, ni context nshatse kuzanamo, ariko nerekana ko uburyo ikibazo cy'ubutaka cyagiye kiyagrava. Hari abantu benshi bambuwe imitungo, n'uyu munsi hari ikibazo cyo kurangiza imanza za gacaca, kuko byagiye binatera n'ikibazo gikomeye cyane. Kaza hari imanza nagiye mbona, ukabona wenda umuntu bamuciriye imanza, bamufatiriye agasambu ntigahagije biturutse ku ndishyi z'akababaro yaciwe, noneho ugasanga wenda niba afite abana bihahiye bakoze bagashobora kwibonera imitungo, noneho barabandikiye ngo namwe ngo nimwishyure wenda so yaciwe indishyi z'akababaro gutya, ukabona barabandikiye ngo nimwishyure indishyi so yaciwe. Ugasanga barimo barakwishyuza mu mutungo utanazunguye, wowe wihahiye n'amaboko yawe. Ntibanakwishyuza mu mutungo wazunguye, baranakwishyuza no mu mutungo wowe ubwawe wihahiye, ujye ngo kwishyura indishyi zaciwe umubyeyi wawe. Iyo ni realite ikomeye, ni ikibazo gikomeye, byateye impaka zikomeye cyane, kandi ngira ngo no mu nkiko haracyuzuyemo ibyo bibazo kugeza uyu munsi. Ibyo ni akarengane abanyarwanda benshi bagiye bagaragaza, yuko nyine leta ibinyujije muri iyo gahunda ya gacaca, bashatse gufata umutungo w'abahutu kugira ngo bawushyire mu batutsi. Bavuga ko bacitse ku icumu, ngo ari indishyi za jenoside, yuko ngo bakoze jenoside. Ariko n'abatarakoze jenoside nk'uko bivuga, ugasanga bibagezeho. Umwana ufite umutungo we atabonye kubw'umurage, ugasanga nabo barawufashe, bawushyize muri bacitse ku icumu rya jenoside, ngo ise ngo nawe yaracumuye.
ibintu byo muri gacaca nyine ni ibintu byabaye ku manywa y'ihanga abantu babireba, harimo umuntu akaza akitirira umusozi wose ko wamusahuye, akaza ati twari dufite abanyarwanda imibereho yacu turaziranye uko abantu babagaho mbere yaje, yewe n'abakoreraga imishahara ushobora no gusanga umuntu ataratunze firigo, abantu batungaga firigo mu mazu yabo, batungaga ikiba ni mbarwa. Ariko muri za gacaca abantu bagiye baza bakavuga ngo bari bafite amafirigo, bari bafite ibiki n'ibiki, kandi aho bari batuye harazwi uko babagaho byari bizwi, ariko kubera ko byarimo iterabwoba, nakwibutsa no ko imanza za gacaca zacibwaga abasirikare, polisi iraho, donc hari klima iteye ubwoba. Klima iteye ubwoba n'iki, ntabwo byabaga byoroshye, abantu bakaza bakayandikisha ibintu, hari noneho n'imanza ibyemeza abantu bagiye bageraho ukabona abantu barohererezwa ibyemezo ngo bya gacaca ku manza zitigeze zibaho, bakabohereza donc les copies de jugement zitabayeho, babwira ngo nimwishyure kandi izo manza bitazwi igihe. Ibyo birakomeye, ariko bwana Valentin reka twe kubitindaho, icya gacaca tuzakishakire undi mwanya, kuko ibyo ni ibintu rwose byabaye, abantu benshi bakishyuzwa imitungo mu manza zitabayeho, kopi ziri nuza falsifiye z'impimbano zikaza ziriho ibyangombwa, ukabona mu rugo bakuzaniye ngo ishyure imitungo kandi izo manza zitarabayeho. Kenzika abantu benshi, ntabwo niriwe mbivuga, bishyuye imitungo batigeze. iyo yose niba arakoraga mu butabera, ibyo warabikurikiranye, warabibonaga. Uretse no mu butabera, n'umunyarwanda wese ku misozi n'iki, ni ibintu byabaye, abantu babonye, bizwi uko ni ukuri kw'amateka y'abanyarwanda, ni ibintu byabayeho. Urumva ni paranteze nari nshatse kuzanamo kugira ngo shimangire cya kintu cy'iki cy'uko ubutaka, gestion y'ikibazo cy'ubutaka na gestion y'ikibazo cy'amoko y'abanyarwanda utututsi ni ibintu bisobekeranye bidashobora gutandukana. No muri ibi rero tuvuga, no mu mitunganyirize y'ibi bibazo byose tuba tuvuga, byose birashamikiranye. Ni bande babibabariyemo cyane ibi bintu? ni abakomoka mu bwoko bw'abahutu, bambuwe imitungo yabo cyane ku buryo buhagije, ku buryo bugaragara. Imitungo yabo barayambuwe binyuze no muri izi structure z'amategeko yagiye ashyirwaho, ubona ko ni amategeko nyine yitwa ay'igihugu ya rubanda, ariko imishyirirwe mu bikorwa yayo ukabona ko igendereye igice kimwe cy'abantu cyane cyane. Ibyo ni ibintu byagaragaye, ni paje y'amateka. Ubu njyewe navuga ko u Rwanda rugeze mu ikorosi, aho ukuri kose ku bintu byose byabaye kugomba kuvugwa, kandi kukavugwa kudaciwe hejuru. Muri 2005 urumva itegeko rigiyeho nshinga, amasezerano yarusha avuyeho, itegeko nshinga rya 91 rivuyeho, hagiyeho itegeko rishyashya, nta rindi tegeko rigihari. Navuga yuko hagati y'umwaka wa 2003 n'umwaka wa 2005 hagiyeho, kuko mu 2005 niho hagiyeho itegeko ngenga ryerekeye imicungire n'imikoreshereze y'ubutaka mu Rwanda. Urumva hagati y'umwaka wa 2005 n'2003 harimo vide ikomeye, uretse izi ngingo ebyiri nazo zidahagije, zivuga ibintu muri rusange gusa, ntago zari zihagije. Nta kindi kintu cyari gihari, kandi ubutaka bw'abantu bwari bugikomeje gufatirwa hirya no hino ku misozi. Mu 2005 hagiyeho itegeko rero ngenga ryerekeye imicungire n'imikoreshereze y'umutungo w'ubutaka. Gusa ikintu navuga, hari itegeko rindi ryari ryagiyeho mbere y'iryo mu 2005, itegeko ngenga ryerekeye imikoreshereze n'imicungire, itegeko ryerekeye rigena uburyo bwo kurengera no kubungabunga no guteza imbere ibidukikije mu Rwanda. Iryo tegeko mu ngingo yaryo ya 6
rivuga ko umuntu wese uri mu Rwanda afite uburenganzira busesuye bwo kubaho mu bidukikije bizima kandi byuzuye. Impamvu nazanye iyi ngingo ni iyi, ni uko dufite ikibazo cy'abantu bahora bimurwa ngo bitewe n'uko aho batuye habangamiye imibereho yabo. Tujya tubyumva, twabyumvise i Kigali za Kimisagara, wandi haterwa n'ibiza abantu batuye mu manegeka, ngo ibintu bise ngo gutura mu manegeka. Urumva iyi ngingo y'iri tegeko ngenga ryo mu 2005 ryaje gusimburwa n'itegeko rigenga ibidukikije ryagiyeho mu 2018, ariko nta kintu, ni ibintu birebire ntago ndi buze kubijyamo, ntago nshaka kubitindamo, n'iminota yacu n'igihe cyacu kirimo kiratambuka vuba, ariko ndashaka kuvuga hano itegeko rivuga ngo umuntu wese afite uburenganzira busesuye bwo kubaho mu bidukikije bizima kandi byuzuye. Ntekereza ko ari ahangaha bashobora kuba bitwaza bakabwira abantu ngo bimuke, ariko wareba mu mategeko dufite uyu munsi, kuko iri tegeko risa nk'iritagikurikizwa. Dufite itegeko rishyashya rigenga ibidukikije, marerezoma dufite ibyo twita itegeko ngenga n'itegeko. Ibyo ni ibintu byo mu mategeko simbitindamo, ariko mu misumbanire yabyo itegeko ngenga risumba itegeko risanzwe. Noneho twari dufite itegeko ngenga ryo mu 2005 rigenga ibidukikije risa nk'iritagihari, ariko jyewe navuga ko tekinikoma rigihari, kuko nta tegeko ryarikuyeho. Ntabwo itegeko loi ordinaire ishobora gukuraho loi organique, ntibishoboka, ntibibaho. Ariko ubu dufite loi ordinaire yo mu 2018 igenga ibidukikije. Jyewe rero mbona ko tekinikoma itegeko ryo mu 2015 riracyahari. Kiriyezoma bandika muri preambire y'itegeko ryo mu 2018 ryerekeye ibidukikije, ntibigeze bakora reference kuri iri tegeko ngenga ryo mu 2005. Donc hano iri tegeko ryandikanywe ubuswa bukomeye, ntabivuga gutyo, ryandikanywe ubuswa bukomeye cyane. Itegeko ryo mu 2018 ryerekeye rigenga ibidukikije, tekinikoma muri preambire yaryo hagaragaramo ubuswa bukomeye. Nashaka kuvuga yuko bashobora kuba bimura abantu mu manegeka bitwaje biko bashaka kubatuza, basanzwe batuye ahantu hatabereye ubuzima bwabo babatuye. Ariko wareba amategeko dufite, hari iryo ndi kuvuga ryerekeye ibidukikije, hari itegeko ryerekeye imiturire mu Rwanda, hari itegeko ryerekeye imitunganyirize y'imijyi n'imyubakire. Ibyo byose ntago biteganya uburyo abo bantu bimurwa, nta nubwo ribavuga abo batuye mu manegeka n'abandi. Nk'itegeko ryerekeye imitunganyirize y'imijyi n'imyubakire rivuga abo bireba. Mu bantu iryo tegeko rireba, cyakora hari aho rigera rikavuga ngo abantu batuye mu bucucike, dansoma habite, cyangwa retere dansoma okipe, abatuye mu bucucike. Abo ngabo cyakora rirabavuga bo ko ribareba, wenda ko abantu batuye mu bucucike bashobora kwimurwa runaka. Ariko umuntu akivuga, ese byaba rikora extension n'abo batuye mu manegeka n'iki? Kubera iki batabavuze? Ubundi bagombye kuba bavugwa, noneho hakavugwa n'uburyo bagomba kwimurwa, n'uburyo bundi bagomba gutuzwamo. Kuko abo ntago bimuwe ku nyungu rusange. Ni ukuvuga ngo no mu kubimura nta n'indishyi, nta compensation, kuko si inyungu rusange. Ni ukuvuga ngo babimuye kuko aho batuye leta yavuze ngo mutuye ahantu habangamiye ubuzima bwanyu. Ariko se murabimura mubajyana, ese murabishyura imitungo yabo mubimuyemo kwiri busenywe, biragenda gute? Ariko ibyo byose ntago bivugwa, ntago biri muri iryo tegeko. Nta n'amategeko. Natanze amategeko 3: itegeko ryerekeye ibidukikije, itegeko rirebana n'imiturire mu Rwanda,
itegeko rirebana n'imitunganyirize y'imijyi n'imyubakire. Ni amategeko nta hantu avuga abo bantu. Noneho umuntu akibaza se n'ibimurwa, kuko ubundi itegeko rivuga ko uwimuwe ku nyungu rusange, ni ukuvuga ko aho yari atuye agiye gukorerwa ibikorwa bifitiye abandi akamaro, arimurwa ahabwa indishyi. Noneho uyu we bamwimuye bamubwira ko ari ugukiza ubuzima bwe, ariko ntabwo amategeko avuga ngo arimurwa batuzwe he, atuzwa ate? Ese imitungo yari hariya biragenda gute? Yari asanganywe ibyo by'inyungu rusange nabyo sinzi niba hari itegeko ribivuga, kuko hari nk'abaturage bo muri Kangondo bari batuwe master plan y'umujyi yerekana ko aho hantu hagenewe amazu ndetse hageretse amazu akomeye. Ni ukuvuga ko ataba ari mu manegeka, ni ukuvuga ko ataba ari ahantu hazanira uhatuye ibyago. Ni ukuvuga ko uwo bahimuye yagombye kugira itegeko rigenga uburyo ahimurwa akajyanwa ahandi. Wenda tuvuge ko ari muri rya tegeko wavuze ribakomozaho ko baba batuye mu bucucike. Ariko ntabwo bigeze bateganya nk'uko bivuga amategeko mu buryo bati tuzabimura dutya tubajyana n'aha ku nyungu rusange, kuko impamvu bivuga ni uko uriya mushoramari wavuze ko yagiye kubakira i Busanza niba ntibeshya, ntabwo ibyo azaza kubaka ni ku nyungu ze bwite, ntabwo ari inyungu rusange. Uwo mushoramari ni umuntu usanzwe, ntabwo ari ibikorwa by'inyungu rusange bazajya kubaka hariya Kangondo. Ibyo rero numva amategeko adahari abigenga. Itegeko rihari ry'inyungu rusange ntabwo rireba iyo ya Kangondo, ariko barabimuye ntibabishyuye ngo ku mushoramari uhashaka. Ibyo bintu nkamwe mu cimanza, urwo rubanza waruca uhereye ku ki? Tuzi ko abaturage ba Kangondo bagiye mu nkiko, ariko bari kubateragirana urubanza. Abacamanza bose ngiye mbona basa naho barutinye kubera abantu bari muri urwo rubanza, kubera ko nta mategeko bafite baheraho bareba abaturage barenganywa. Ariko ibyo bintu babirekeye gutyo, abaturage bari mu gihirahiro, bamaze imyaka irenga 2. Ibyo bintu ku buryo bw'ubucamanza bw'ubutabera, wenda nabwo tuzabivugaho uburyo ubutabera butangwa hariya muri kiriya gihugu, ariko ni ibintu bitumvikana. Iyo uri ahiherereye, iyo uri ahirengeye ureba ibintu biri gukorwa nk'uko nguko. Ni ikibazo gikomeye, ni ikibazo gikomeye cy'imyumvire. Kare dutangira nakubwiye ngo amategeko y'u Rwanda yanditse neza, franchement yanditse neza, ibintu byose birasobanutse. Harimo ahagaragara ibyuho, nk'aha ngaha tumaze kuvuga kuri situation y'abantu batuye mu manegeka. Ese bagomba kwimurwa bate? Imitungo yabo bafite bigenda gute? Yishyurwa gute? Kuko ubona yuko hari nk'amazu bubatse iriya hejuru za Butamwa Kigali, ugasanga bimuyeho abantu ngo bakuye mu manegeka iyo za Kimisagara n'abandi bagiye kubatuza mu mazu bubatse rusange. Aho ugasanga umuntu bamuhaye inzu y'ibyumba 2 n'iki, yari atuye mu nzu ye yiyubakiye yumva imuhagije ayibanamo n'umuryango we n'iki, ariko bakayisenya. Leta gusa igakora nk'icyo kintu uti twabubakira tugiye kubatuza, ugasanga n'amazu babatujemo amazi ntahaboneka, ni amazu rusange, amatwarete arimo imbere, ikibazo cy'amazi kirakomeye. Ibi bintu byinshi cyane, ibintu byinshi cyane.
ibyo rero byakagombye kuba bisobanurwa mu mategeko, kuko iyo ni situwasiyo itegeko ritigeze, amategeko atigeze agira icyo avuga uko abo bantu bagomba kwimurwa. Ese imitungo yabo bari bafite ntabwo ari ukuvuga ngo uramuterura ngo ugiye kumutuza, kuko itegeko nshinga ravuga ngo umuntu agomba guhabwa indishyi ikwiye, kuyihabwa mbere kandi ikwiye, ni ukuvuga proportionnel. Hari ibintu by'amategeko ni birebire, hari ibintu bashyizeho, hari urwego niba ari barwita ngo iki, niba ari ababa les évaluateurs b'ubutaka, babyita ababaruzi b'ubutaka. Ariko kenshi ugasanga n'abo bantu nubwo usanga baba bitwa ko bigenga, ariko ugasanga ni nk'ibikoresho by'ubutegetsi. Araza kubarira umuntu umutungo amubare ku gaciro gatoya cyane, ku gaciro gatoya cyane. Umutungo we gasanga ntibabariye, barebe uko ibiciro by'ubutaka bihagaze, barebe isoko ry'ubutaka uko rihagaze, ntibabyitaho. ubwo usanga babaze uko bishakiye, hasigaye bakakubwira ngo niba utayemeye nakafata, niba utayemeye uzimurwa ku ngufu. Noneho byajya no mu nkiko ugasanga rejije barabunda muri sanse y'ubutegetsi. Ni ukuvuga wenda iki kintu cy'imikorere y'ubucamanza nacyo tuzashaka umwanya tukiganireho, kuko tuzakigenera umwanya turebe abacamanza bakwiye gutekereza gute, bakwiye kwitwara gute, bahagarara mu uhe mwanya, hagati y'umuturage, bahagarara mu uhe mwanya hagati y'umuturage na leta, bahagarara mu uhe mwanya hagati y'umuturage giseseka abakomeye, ndashaka kuvuga nk'abo bashoramari. Aho hantu harimo ikintu, ibyo byose umuntu ni umuntu, habamo za ruswa, habamo guterwa ubwoba, habamo umucamanza nawe uruhande rwe yumva arimo ikimuri mu mutima. Ibyo ni ibintu bigoye tugira ngo tuzaganire, kuko ngira ngo cyane cyane uzaduhe urumuri rwawe ku byerekeranye no ukwikontorora, umuntu ngewe mbyita ukwicunga k'ubucamanza. Hari buriya babyita mu bintu by'ubwigenge bw'ubucamanza, hari icyo bita independance ishingiye kuri stati. Iyo ishingiye kuri stati ni ukuvuga bareba independance de restitution muri rusange. Ariko hari na independance y'umucamanza ku giti cye, we nk'umucamanza iyo yicaye adesida. Erega burya ni urwego rw'ubucamanza rugomba kugira ubwigenge, ni ihame. Ariko n'umucamanza agomba kugira ubwigenge nawe ku giti cye, kuko hari n'igihe urwego ubwarwo institution ibangamira ubwigenge bw'umucamanza nyirizina. Donc urwego rw'ubucamanza ubwarwo rukaba ari rwo ruba imbogamizi ku bwigenge bw'umucamanza nyiriza en tant que personne. Ariko se nta buryo bwa evaluation interne bw'urwo rwego rw'ubucamanza, ku buryo ntago nshaka ko tubijyamo ubu, byaba deba ndende. Ikibazo gikurura ikindi, ikibazo kigakurura ikindi. Nibyo nagira ngo nereke abanyarwanda badukurikiye yuko iyo nzira ari inzira igoye abanyarwanda. Nabyo ubucamanza ni inzira igoye abanyarwanda, ku buryo tuzatekereza ku buryo twazabasobanurira uburyo ubucamanza butangwa, ubutabera butangwa mu Rwanda. Nabundi twagaruka ku kibazo cyacu cy'umutungo, ndetse ndabona turi kugenda tugira n'ubukererwe kuri gahunda, usigiye ko ku giti cyanjye kubera agaciro
k'iyi ngingo nuko abadukurikira bagiye bayitwandikiraho cyane kugira ngo bumve ukuntu u Rwanda rumeze ubu ngubu, akajagari karimo mu byerekeranye n'umutungo ushingiye ku butaka. Niyo mpamvu ubona nigushije neza, kuko iyo abanyarwanda babisobanurirwa mba nzi ko rwose baruhuka, kuko icyo kintu bari bagitegereje. Twavuga rero ku byerekeranye rwose, ndagira ngo noneho dutere imbere tugende twerekeza ku banyarwanda. Umunyarwanda giseseka nk'umuhinzi wifitiye ubutaka bwe ararenganijwe, bamutuyeho amategeko atazi niyo kuko nta nubwo aba yazi. Ariko se ubona ubushake bwa politiki buzagera aho ngaho bugire ikigero cy'umunzani ku butabera, kuko turi kuvuga ku byerekeranye n'amategeko. Ese amategeko azakomeza anyongwe? Bizageza he? Ese umuturage ko tubona barenganywa, bariya ba Kangondo banarega bajya mu butabera ntibabuhabwe? Iki kibazo cy'u Rwanda ubona kizarangira gite hagati y'abanyarwanda n'ubutaka bwabo, Bwana Valentin Akayezu? Iminota yagiye, ntago nari ngifite ibintu byinshi byo kuvuga kuri iki kibazo, ntago twabirangiza. Wenda reka tuzarebe ubutaha ibisigaye nzabivugeho mbihuza n'ikibazo cy'ubwigenge bw'urwego rw'ubucamanza, mbijyanire hamwe ubutaha. Ariko reka ngire aho nsoreza ku byo twari turiho, ku byo twaganiriye, kuko twavugaga twari tugeze kuri ibi bibazo by'iyimurwa ry'abantu. Twahereye ku kibazo, kuko iyimurwa ry'abantu ririmo ibice bibiri. Harimo abimurwa bitewe n'uko aho batuye hatabereye imibereho yabo. Twari tugaragaje yuko abo bantu amategeko atigeze ateganya, asobanura mu buryo bugaragara uburyo bagomba kwimurwamo, anasobanure uko bigendekera imitungo yabo bimuwemo. Iyo ni vide juridike dufite mu mategeko, kandi abantu barimo barabirenganiramo. Ntago iyo njya mbona mu itangazamakuru ryegamiye ku butegetsi babyerekana, dore imidugudu yatujwemo abanyarwanda, dore abari batuye mu manegeka aha n'aha, dore amazu bagiye guturwamo. Ariko wakurikira ugasanga bimurwa barijujuta, ntibishimye. Bavuga ati bagiye bama inzu y'icyumba kimwe, ibyumba bibiri, n'amazi, na nyuma inzu aho narinuye harimo singiraho mpinga, cyangwa se inzu narinuyemo yari imagije, mfite na nexe nkodesha nkabaho. Ibyo byose mbisize inyuma, ni imitungo yanjye, nta kintu. Uri kumva ni ikibazo gikomeye. Iyo ni violation flagrante, icyo nita kwicikana itegeko nshinga bwa burenganzira bw'abanyarwanda ku burenganzira bwabo ntavogerwa, ndakumirwa ku mitungo yabo. Donc itegeko nshinga riba ryishwe rwose mu buryo bugaragara. Ntago kureba les mesures de compensation, ese izo mesures de compensation ziri proportionnel, ubwo buryo bw'ubushumbushanyo bujyanye, buri ku rugero n'ibyo bahombye n'imitungo bimuwemo bakuwemo. Icyo ni ikintu abafata ibyemezo n'inzego z'ubucamanza zigomba gutekerezaho zikibaza. Donc iyo ni kaya mbere gusanza, nubwo nyine bitanyuze mu mategeko, kuko ntabwo ari mu nyungu za leta bari abaturage ba Kangondo bimuwemo, ariko n'uwo mushoramari tumeze utuzu tw'inkwavu babajyanyemo baratwanze.
kuko bidahuye baratwaza ko ntabwo bihwanye n'ubuzima bari bafite rwose. ntaho bihuriye na gato n'inuza. nicyo itegeko, niba itegeko ryita, njyewe ntekereza ko habaye umuntu w'intwari uri mu Rwanda, tuzanabyigeho muri nk'abadefenseur de droit de l'homme, hano dushobora gukora inama tukareba muri cadre icyo kintu tukakigaho, uburyo amategeko nk'aya ngaya ajya asabirwa gusobanurwa muri Cour supreme. Dushobora kwiga tugatekereza le mécanisme bishobora kunyuramo bigakorwa mu nyungu za rubanda z'abanyarwanda, kuko ngira ngo ubu tuba twicaye hano turi ijwi ry'abadashobora kwivugira, nicyo tubereyeho, niyo mpamvu dufata uyu mwanya. Indi ka rero niyo ngiyo wakomeje kuvugaho, kwimurwa ku nyungu rusange. Ubundi hari itegeko ribivuga, ribisobanura, itegeko rirahari. Itegeko ndumva ari bisobanura inyungu rusange izo arizo, hari rirabigira, riretabrisa, donc riradetaya, rikavuga ngo abantu mu nyungu rusange, bakavuga ABCD. Ibi rero rirahari, ndumva ari arrêté ministériel rirahari. Nzayishaka ejo nzayikoherereza. Ari noneho iryo tegeko nk'uko nari mbivuze, ndumva ari arrêté ministériel, iradetaya, ikavuga ibikorwa by'inyungu rusange ibyo ari byo. Ariko noneho ikintu gitangaje ni abi. Reka nihute mfata urugero kuri ka yabaye ku Gisozi. Mu Rwanda habaye umushinga watangijwe n'abantu bo muri diaspora, bashaka kubaka amazu. Urebye nta nubwo byatangijwe n'abantu bo muri diaspora, kuko ni kanzi, byatangijwe ni umunyemari witwa Gatera, ni umupetroli, irindi ntabwo ryibuka, Egide, niba ari Gatera Egide, ibintu nk'ibyo ngibyo. Araza yimura abantu ku Gisozi, arahagura aho bari batuye, nta kibazo cyabayemo. Harimo Gatera Egide yaje kuhagura we ashaka kuhubaka, kuhubaka imitungo. Icyo gihe rwose ndabyibuka, nta n'ikibazo cyahabaye. Gatera yishyuye abantu bari bahari, yabishyuye neza. Ariko noneho abantu bo muri diaspora baba bashishikajwe cyane n'imfubyi za jenoside, baza kugira igitekerezo cyo kuzubakira inzu, kuko bavugaga ngo abana iyo bavuye ku mashuri bagira ikibazo, nta miryango bafite, bagira ikibazo cyo kubona aho bataha. Batangiza umushinga bise ngo $1 campaign. Noneho $1 campaign, Gatera Egide bwa butaka yari yaguze aza kubutanga muri icyo gikorwa, abwegurira abo bantu bari bakuriye icyo gikorwa cya $1 campaign, atangaho yari yaguze nk'impano ku bushake bye. Yakoze igikorwa cyiza, ariko noneho ikibazo cyabaye nuko hari hakenewe ubutaka bunini burenze ubwo Gatera Egide yari yaguze. Noneho biba ngombwa ko bashaka gufata ubundi butaka. Nibwo binjiye mu kintu, binjira mu mushinga, bari bashaka kwimura abandi baturage bari aho. Noneho abaturage bararesista, bakavuga ati abimuwe na Gatera Egide bishyuwe neza, nta kibazo, natwe nimutwishyure neza turimuka. Noneho abo muri iyo projet ya $1 campaign hamwe n'akarere ka Gisozi n'izindi nzego za leta batangira memu n'igitangaje, n'umuvunyi aza yabonda muri sanze, kuko abaturage bagiye kuregera umuvunyi, bazavuga ngo ni inyungu rusange, ngo ibi ni inyungu rusange. Urumva $1 campaign ni igikorwa cy'abantu ku giti cyabo bo muri diaspora bashatse kwifashiriza groupe runaka y'abantu. Ntabwo ari leta.
ni inisiyative y'abantu bo muri diaspora ku giti cyabo bashatse kwifashiriza gurupe runaka y'abanyarwanda. Noneho batangiye kubwira abaturage ngo turabimura ngo kuko iki ni igikorwa cy'inyungu rusange. Abaturage bararesista bajya no ku Muvunyi. Icyo gihe urwego rw'Umuvunyi rwose rwari rukiyoborwa na Tito Rutaremara. Urwego rw'Umuvunyi narwo rwuza rwabonda muri sansi y'iyo proje ya $1 campaign bavuga ko ngo ni mwimuke ni igikorwa rusange. Ikibazo cyaje gukemuka gute? Perezida Kagame yaje kubonana n'abaturage hariya Nyabugogo. Icyo gihe arakibonana n'abaturage yari muri urumva muri iyo myaka za 2000 kombye ni agaciyemo ubwo Padiri Nahimana niwe ubizi. Twete hano turavuga les institutions zihari. Perezida wa Repubulika aza kubonana n'abaturage Nyabugogo, noneho abaturage baza kubaza ikibazo, bazamura icyo kibazo cy'ukuntu bari kwimurwa. Kagame rwose akoresha bon sens, aradefinisa, aravuga ati ariko jyewe ndumva ukuntu abantu muvuga inyungu rusange gute ko igikorwa cy'abantu ku giti cyabo bashaka gukora ibintu by'ubugiraneza babikorera abantu runaka, ibyo bintu byitwa inyungu rusange gute. Irivuze umukuru bihita byubahirizwa. Abaturage nyine kuko Perezida Kagame yabisobanuye bihita byubahirizwa, hemezwa yuko bagomba kwimurwa bahawe indishyi zikwiranye n'agaciro k'imitungo yabo. Aha ikibazo ariko umbabarire nguce mu ijambo gatoya. Ikibazo nuko mu Gifaransa hari ibintu bavuga ngo deux poids deux mesures. Nuko Perezida Kagame afata icyo cyemezo akarenganura abaturage bari baturiye kiriya gikorwa cya $1 campaign, niyo ngingo n'ubundi yari gushyira ku baturage ba Kangondo bahohoterwaga n'umushoramari prive. Umushoramari prive niba iriya ntuzayo nayo yari yo gufasha abana b'imfubyi, undi we azashaka gushyira mu bikorwa bye by'ubucuruzi, ni umuntu prive. Kuki Perezida atamubwira ati haba abaturage inyungu nako ingurane ikwiye cyangwa se ubarekere mu byabo? Akaba Kagame nk'uko twamwumvise yarashyigikiye ndetse yaranavuze ati ahubwo bazazane Caterpillar baterurane bayorane n'ibyabo byose. No, simunga nicyo kibazo dufite twebwe. Dufite u Rwanda rufite inzego zanditse mu mpapuro ariko zidahari. Umuntu wese yikorera ibintu ashaka. Abantu bo muri Kangondo bivugwa ko ngo bimuwe mu rwego rw'inyungu rusange, ariko iyo urebye biranagaragara nabo mu byo baba bivugira abaturage. Uriya mushoramari Denis Karera ahuriye he n'inyungu rusange? Ahuriye he na leta? N'abaturage baba bari kuvuga bati nta wundi uzadukemurira ibibazo ni Perezida wa Repubulika. Kuki hagomba gutegerezwa Perezida wa Repubulika ko igihugu gifite amategeko? Njyewe navuze ngo nakubwiye ko itegeko rihari, hari arete ministeriel idetermine ikavuga ngo iki gikorwa cyitwa inyungu rusange, iki ntabwo cyitwa inyungu rusange. Iravuga ibikorwa byitwa inyungu rusange biba bihari. Hari akantu bashyizemo, bishyiriyemo akantu kameze nka rugondi ihene, niko navuga, ko kugora abaturage. Akantu bise muri ibyo bikorwa by'inyungu rusange bashyiramo ngo nicyo gushyira mu bikorwa ngo master plan y'umujyi. Uri kumva? Ako kantu bagashyizemo ngo gushyiramo master plan. Ariko uko biri kose master plan
nayo igomba kugaragazwa ko ari inyungu ifitiye rubanda akamaro. Erega rubanda se inyungu ifitiye akamaro akamaro ni ukuvuga no seroma igikorwa cy'inyungu rusange ntabwo kibenefisiya wa wundi utuye ozamviro yaho gishyira, n'umuturage utuye Bigugu, utuye Nshiri, n'umuturage wa hehe muri za Karengera mu mashyamba y'Icyangugu za Bweyeye. Ni ukuvuga ko naza azagira benefise kuri icyo gikorwa. Niba ari hopitali azaza ayivurizemo, niba ari umuhanda bagiye kubaka azawugenderamo, niba ari ishuri wubatse ashobora kuzarizanamo umwana. Ariko niba ari bizinesi purive, iyo ntabwo ari inyungu rusange. Ibyo ngibyo abantu bagomba kubyumva. Niba umuntu aje kuhakorera bizinesi ye perisoneri, ntabwo icyo ngicyo ari igikorwa cy'inyungu rusange rwose. Ibyo bigomba kumva. Ikibazo nashaka kukubaza, ikibazo rwose gikomeye cyane cyane ko warimo hariya muri ya Rwanda, we buriya ufite uko wacyumvise ku byerekeranye na master plan. Master plan nkurikije uko ese hari itegeko rigenga ukuntu master plan ikorwa? We hari itegeko navuze rigena imicungire y'imijyi n'imyubakire. Niba rero narumvise neza muri iryo tegeko, ubwo mbwire aho bijya guhurira n'ibyo mvuga. Ubutaha tuzabigaruka mandetaye. Nibyo numvise bavuga yuko ngo umushoramari cyangwa se d'abord baravugaga bati master plan tugomba kubaza umuturage uri aho ngaho niba ashobora gutura ku buryo buhuje na master plan. Akavuga ati ndabishoboye cyangwa se mbishoboye. Mu mujyi wa Butare tuzi ibibazo byabayemo. Noneho umuturage yavuga ati jewe simbishoboye, nta mafaranga mfite par exemple. Bavugaga yuko ni ibintu numvise, ntabwo mvuga ko ari itegeko. Bavuga yuko umushoramari we ubishoboye akazaza kubaka bikurikije master plan, azumvikana n'uhatuye cyangwa se n'abahatuye, izo nyubako cyangwa se ibyo bikorwa ahakoze, abo bahatuye bakazagiramo uruhari bwa mbere. Wavugaga iby'inyungu, bakavuga ko inyungu zizava muri iyo miturire mishya zizagera bwa mbere ku bantu bahatuye bikurikijwe n'uko bumvikanyeho n'umushoramari waje kubaka. Ibyo bintu waba warabyumvise hariya mu Rwanda? Ese byaba bikorwa? Kuko master plan tuzi ko nayo yasuhuye abantu benshi cyane, na biriya byo muri Kangono nabyo ibyo ngibyo. Ese ibyo bintu hari ubwo bigeze babyitaho mu kwimura abantu ngo bahuze na master plan? Ese icyo kintu wumvise bakivuga bati umushoramari azatega amatwi abantu bari batuye aho ngaho ashaka kubaka? Reka ngusabe ikintu. Reka duse nk'abasoza. Noneho simbizi gahunda wenda muri porogaramu mufite y'akazi, haramutse bikunze kuwa gatanu utaha tukazagaruka ibi byose tukongera noneho tukabisubiramo. Umuntu yinjiye muri ibi bintu ntabwo kimwe kigenda gikurura ikindi, ikindi kigenda gikurura ikindi, abantu bakaba batasoza. Ndagira ngo imbere Bwana Valentin Akayezu Muhumuza kuba wagize ukwihangana kugira ngo tukubaze ibibazo, kuko iki kintu kirimo ibibazo byinshi cyane, ukaba wagerageje kubisubiza na ubuhanga n'inararibonye. Rwose nahoze ndeba ku rubuga rw'abadukurikiye bavuga, banyoherereza ubutumwa nyine bavuga bati icyo kintu kuko cyari ngombwa kuganirwaho.
bavuga ko wagize neza kuba waje kugisobanura kuri radiyo. Nibyo koko tuzongera tukiganireho ubutaha, kuko ibibazo birimo iyo umuntu abyinjiyemo ni insobe. Ubwo rero tuzabigarukaho ubutaha. Ndagushimiye kandi nkwifuriza wikendi nziza yatangiye na pasika nziza, kuko ejo bundi ni pasika. Urakoze Simpunga. Wenda icyo nasaba abazareba iki kiganiro na nyuma, byaba byiza banditse babajijemo ibibazo, noneho ibi bibazo ku wa gatanu utaha nabyo twazabiheraho. N'undi ufite amakuru yihariye akaba yakwandika muri commentaire, noneho byose tukazabyegeranya mu kiganiro gitaha tukazabiheraho. Harimo amategeko ntavuze menshi y'ingenzi hano, harimo ibintu byinshi by'ingenzi. Umwanya watubanye mutoya, ngomba gutaha, couvre-feu igiye gutangira mu minota mikeya, niyo mpamvu nari nsabye ko twazakomeza ubutaha. Ariko mvuge ku kantu gato kuri icyo kibazo wari urangirijeho, niba abantu babitaho mu kubimura, cyangwa se niba abo bashoramari babakonsidera, niba naba narabyumvise, tuzabisubiza twifashishije amategeko. Ariko nagira ngo ntange urugero rw'ibiba muri Tanzania. Muri Tanzania, muri ibi bintu byo kwimura abantu ukuntu bigenda, iyo haje umushoramari, tuvuge niba azanye umushinga wo kubaka, avuze ati ngiye kubaka wenda amazu yo guturamo agerekeranye. Muri Tanzania ukuntu bigenda, uwo mushoramari araza, wa muntu wari utuye muri icyo kibanza, niba adashatse kwimuka, kuko nta muhatira kwimuka, kandi ariko ntanashoboye kubaka bigezweho aho asanzwe atuye, icyo umushoramari akora ni uko yubaka, akubaka aha hantu, akazamugeneramo icumbi kandi ku buryo yifuza. Muri Tanzania niko bikorwa. Niba yubatse etaje, akamubwira ati wenda habanza hazaba ari ahawe, cyangwa se wenda hejuru niho hazaba ari ahawe. Nuko bikorwa. Ndagira ngo ntange wenda umucyo w'uko byakagombye kuba bigenda mu Rwanda. Bihatira abantu kwimuka, bikoresha imbaraga, nibibe mu bwumvikane, kandi n'amategeko abe clair, asobanura ibintu neza, ye guhutaza abantu mu burenganzira bwabo. Ndumva rero reka dusoreze aha ku wa gatanu nibikunda, ubwo uzabiganiraho, dukore gahunda rwose neza. Noneho tuzakomeza cyangwa n'undi munsi twakumvikana tuzawureba. Ariko iki kiganiro kizagira la suite, donc ibikurikira. Urakoze cyane, ugire weekend nziza, ugire pasika nziza, kandi wakoze cyane ku bisobanuro n'ubushishozi wabitanganye. Bwana Valentin Akayezu Umuhoza Muhumuza, aho uri aho ngaho mu Buholandi, turagushimiye cyane. Namwe pasika nziza, n'abakunzi b'Urumuri bose bagire pasika nziza, weekend nziza. Naho utaha nakagaruka, niko abarundi bavuga. Naho utaha gira ibihe byiza, naho mu cyumweru gitaha. Wavukiye ku Muhima, usanga mutarabakire, muhinga ugatungwa n'isambu, muhinga ugatungwa n'isambu, nkavukire ese waraye wiriwe muvandimwe, harabanje haza imihanda, kateripira riratogota, isambira yishishimura, ihatatamura, amabarabara atandatu, bw'inzu yanyisigara inegetse ku mugina, bw'inzu yanyisigara inegetse ku mugina.
bukeye bwaho asesekara bifite abimukira barapima barabara barasinya baguteza igikumwe mu gitondo kare kare mu ruturuturu katera ipirari iragaruka igaragiwe n'amakamyo y'amabuye na sima umucanga n'amatafari kavukire